Déjà disais mon va la taille montrée mon va c'est une neza ikaze creative channel yanjye nitwa Nadia. Uyu munsi ngira kubaza ese waba uri mu bantu imboga nkoranyambaga social media ziteshe umutwe cyangwa zatesheje umutwe kugira ngo ubwire ngo hari ikintu ukeneye kumenya. Uyu munsi wa none social media ziri mu bintu bikoreshwa cyane cyane abantu benshi bari kwibuka imbuga nkoranyambaga, ariko ntabwo bose baba bazanywe n'impamvu imwe cyo nicyo kimenye. Kandi ikindi, social media ni platform nziza wagaragarizaho impano yawe, ibyo ukora, mbese n'ubundi bumenyi waba ushaka kwereka abandi, gushimisha, kwishimisha. Ariko ni nziza, ariko nanone iyo zikoreshejwe nabi zihinduka mbi. Usanga abantu benshi bafite agahinda, barakaye, bihebye kubera imbuga nkoranyambaga. Urapostinga, umuntu akaza kwandika ibyo yiboneye bikakubabaza, ariko ukwiriye kubabazwa nabyo, ahubwo ibaze kubera iki yanditse ibi bintu. Ikibazo kiri kuri we, ikibazo ntabwo kiri kuri wowe. Yes, ibyo bimenye. Kandi ikindi ujye uhora uzirikana ko niba wafashe umwanzuro wo gukoresha imbuga nkoranyambaga, ubwo zahindutse kimwe mu bice by'ubuzima bwawe bwa buri munsi. Ukwiriye kwiga kuyobora imbuga nkoranyambaga, ntabwo zikwiriye kukuyobora. Yes, amakomenti mabi ayo ngayo abaho, ayo ntabwo akwiriye kukubabaza, kuko niba umuntu umwe ashobora no kubavuza uko abyumva, ariko ntabwo ariko kuri ni igitekerezo cye. Hari ikindi kintu nanone kibaho, ugapostinga ukabona nta like, nta comment, ntaki, bikakubabaza ukumva ko abantu batagukunda, batakwitayeho. Ariko ntabwo ariko biba bimeze. Hari igihe wenda bafite utudata dukeya, hari igihe bafite umwanya mutoya, ariko mu mutima akavuga ati wow, you know, ariko ntago ari uko waba ukwanze. None se nawe bazi ikibazo kivuga ngo ese poste zose mbonye shyiraho comment cyangwa ndalikinga? Oya. None se poste zose nta nimwe ukunda? Oya. Ibyo ngibyo ukwiriye kubizirikana. Ntago ari uko abantu batakwitayeho, ukareba ukabona umuntu w'inshuti yawe yayirebye nta comment nta like, se koko na runaka w'inshuti yanjye koko? Kandi mu mutima yavuze ati wow, ariko ntago wenda yabashije kubivuga cyangwa ngo abikubwire in person, ariko byamushimishije yabikunze. Yes, nanone reka mvuge iki kintu, iga kuyobora imbuga nkoranyambaga uzikoresha ibikwiye, reka kuyoborwa nazo. Nguhaye urugero rwiza, nanjye byambayeho kubera ko ndi umuntu ukoresha imbuga nkoranyambaga cyane cyane, ubyumve. Hari igihe cyagize nkumva nataye umutwe, nkumva sinzi, ugashyiraho poste buri kanya ukajya kureba ese imaze kugira views zingahe, ifite likes zingahe, bikagutesha umutwe cyane ku buryo nyine wumva biri kukudisturbinga mu bwenge. Mbaza ngo nakoze iki? Nafashe pause mva ku mbuga nkoranyambaga, namaze amezi abiri nta rubuga nkoranyambaga na rumwe nkoresha, even na WhatsApp, just to calm my mind, you know. Ibyo ngibyo narabitsinze, seriously nishimiye kugusangiza ibi ngibi, kuko niba byarambayeho hakaba hari n'abandi nzi byabayeho, nawe ushobora kukubaho kandi byagufashe. Kangura urundi rugero, murumuna wanjye yakundaga gupostinga amafoto kuri Facebook, ni umumodo, akabona likes nyinshi zigeze mu bihumbi. Noneho rimwe ashyiraho ifoto abona ifite likes nkeya zigeze muri 62, biramubabaza ukabona yahangayitse abantu ko batari kulikinga, abantu bimeze gute, biramubabaza cyane ku buryo yafashe umwanzuro wo gusiba iyo foto. Bibaza byari byamukoze mu mutwe, ariko se yabaye iki? Nta kintu yabaye, nta kintu byamuhindiyeho.
byose ni mu mutwe. Yes. Wowe koresha imbuga nkoranyambaga neza, utanga message zawe neza, nawe uzi kutanga comment mbi ku bikorwa by'abandi bantu. Mwigaye kandi wisubireho. Murakoze cyane, mugire umunsi mwiza. Iyi video nimba wayikunze, ndagusaba gukora like, gukora subscribe, sharing n'abandi. Niba bigufashije bishobora gufasha n'undi, kuko nanjye byaramfashije.